arankunda kandi anyitayeho umunsi ku wundi njyewe ndamubona ntabwo ari byo numva nyabandi. Hello, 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 hello. Rise and shine, rise and shine, Lord. Rise and shine, rise and shine, Lord. Rise and shine, Lord. Hello, rise and shine, Lord. Rise and shine, rise and shine. Rise and shine world, hand into hand. Haleluya, haleluya. Amazina yanjye nitwa Elize Ahishakiye, nimero yanjye ni 136. Erega gakiza kawe Yesu kamenduri y'ubuzima, wangize icyitegererezo cyuherewe hagati y'imiga. Bamwe barunamye baragwa, ariko tweweho turemye ibihe bizasimburana, bizasanga nkomeye. Icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru yishimwe, nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru. Ntabwo nzicuza kumukurikira, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza, oya oya, mfite impamvu zibifatika. Ntabwo nzicuza, ntabwo nzicuza, mfite impamvu zibifatika. Mfite impamvu stage y'uyu munsi cyangwa se performance y'uyu munsi kuri njyewe yari ku yindi level cyane birenze ko nabitekerezaga. Nahasanze abaririmbyi beza, nahasanze ingeri zose, kandi byanejeje gukorana n'abaririmbyi b'abahanga bafite ubumenyi butandukanye burusheho ubwo njye natekerezaga cyangwa se ukundi kuntu bimeze. So wari umugisha ukomeye rero kubasha guparticipatinga muri iki gikorwa. Murakoze.